Nibyo mara nkubwira. Watinze nese, reba amasaha ugageze. Ndakwitabye. Ubu se ubu umuntu umukobwa urabona biragenda ute? Umukobwa wanjye yari arimo kwitegura azinga utuntu. Ariko igihe yambariye amakariso ntabwo yari yarangiye. Reka yambare n'agasuti nose yagiye. Muzane gira vuba, muzane. Umva mukobwa wawe. Muzane. Mukobwa wanjye. Agasigaraza mumusherera. Ngwino, ngwino. Musitora nako agatimba. Ngwino. Ayiwe, ariko se mukabyara mwe n'iyi kabutura ufite ubwoba? Icara, icara. Ntabwo Ahangaha. ubwoba se. Icara ahangaha, mu kanya baraza kugutwara. Icara, mpereza ka gatimba mwambike aze bamujyane. Mpereza ka gatimba ngire vuba ariko. Nawe narakubwiye ngo ugitere parufe, wigeze ubikora? Namuteye, dore naramusize, umukobwa wanjye arakeye. Wa mukobwa wanjye rero. Ubundi naravuze. Urabe wumva, urabe wumva, ntuzankoze isoni, ntuzankoze isoni nk'ab'iki gihe. Ambara. Ngaho mfasha, mfasha tumwambike, mfasha tumwambike. Uzagende wubahe umugabo. Abaza gutwara se. Wubahe nyokobukwe, wubahe baramu bawe. Ntuzankoze isoni, ntuzankoze isoni. Kandi iyi kabutura uzayikuremo, uzamenye kwambara igitenge, umenye gukorera urugo rwawe. Urumva, dore uri mwiza rwose, uzaheshe umuryango agaciro. Ukuntu nakureze, cya kinyabupfura uzakigendereho, ntuzankoze isoni. Ntabwo ujya ubona uko mfata so ese? Ye, uko mfata so nawe ariko uzafata umugabo wawe. Ariko uri kumubwira igihe wahereye, uri kumubwira. Ndimo ndamuha. Uzatuma akora n'amakosa. Oya. Dore rata. Maze uzamenye ubwenge. Utazi no kunushika, urumva uzitwararike. Papa, rwose nzabikora. Uzamenye ubwenge. Uzamenye Dore. ubwenge, umenye urugo. Dore. Uko njya mfata so aba ariko nawe uzajya ufata Ese umugabo. ukaraba mu mutwe? Yakarabyemo. Nakarabye. Yakarabyemo. Uyu mukobwa wanjye ni mwiza rega, naramwirereye. Uzafate neza umugabo, wubahe nyoko bukwe. Nzabikora. Uko njya mfata so nujya ukubona nawe ariko uzafata umugabo, ntuzankoze isoni rwose ngo ubwo bwiza bwawe bupfe ubusa. Sibyo? Uzahese agaciro umuryango. Niko mukobwa we. Noneho wabera wabaye urusaro neza neza, uzi ko wagira ngo uyu nguyu si nyoko. Oya. Dore sha. Yaritaye mama wanjye. Ego mwami, none ko bambaye agakariso konyine? Oya papa. Barakujana wambaye agakariso. Ego mwami, waba ugiye kunywa, zana igitenge mu nzu, usibye aba ari Reka ibiki. nkuzanire igitenge, reka nkuzanire Oya, igitenge. Muzanire oya, igitenge. oya, papa, oya, Iki? oya. Ambara igitenge mwana wa, Ngomba ambara kuba ndi uyu, igitenge. ndi uyu. Ambara Nanjye igitenge. kwambara. Ambara igitenge. Kigaragaza yuko wabonye Urebe. umugabo, ufite umugabo. Ambara igitenge mwana wanjye, utazankoza isoni. Ubundi umugeni kirazira Ambara gutwikurura. igitenge, ambara igitenge n'umugabo azakikwambika. Koko mama nawe. Ariko mana yanjye, ubwo ka abagabo batarimo bagira. Mbese Niko. Mbese Muzehe, ntabwo abantu babuze ibintu ibikoresho. Zana intebe. Urashaka bazanira intebe? Zana. Cyangwa dutware amajerekani ariyo bicara. Zana intebe we, zana ameza muzehe. Mereza ariko akira mereza. Zana intebe. Oya bireke, mwamwangije ibintu kuva kare Uratwara kose. Ute ute. Umusaza nawe. Utereka amabido mwayagera mu kanya. Nibyo mbabwira, muzitwararike. Bwa bucakura bwawe ubureke abahungu si ubu. Ariko naco kansohore n'ibindi Umenye basange ubwenge. nasohoye. Maze witwararike umugabo, ubyuke kare, umutegurire, umumesere, umuhanagurire inkweto, bya bindi byose najyaga nkorera papa wawe byose ugomba kuzabikora. Urumva mwana wawe? Ugomba kumenya ubwenge. Ay, ugiye iw'abandi, bigaragaye. bwa butesi bwose wajya gushyiraho ugomba kubureka, ukaba umukobwa mwiza, ugahesha mama wawe agaciro. Umukobwa mwiza ahesha nyina agaciro, kandi umukobwa mubi ahitisha nyina. Ariko igihe Nawe igihe bamubwiriye warekeye aho. Erega ubu ntabwo bazi wa mugabo we. Abo ubu ni uguhozaho, kubabwira ni uguhozaho. Dore mu kanya baraduha inkwano, ejo batazagaruka bakaduteza ingaru, ugasanga inkwano turazishubije. Ukagira ubwenge, ubwenge rwose. Mbese igikoma cyari kiri hano wakinyweye? Ahubwo se igikoma urakivanga n'abakwe? Ko Mu kanya bakinyweye. abakwe baraje, nawe uzanye amasafuriya. None se nagera yaranywa iki? Nagera turamuha amata, turamuha amata. Amata yarava harago baguze. Bika igikoma bakwe. Kandi mata nawe rero. Mu kanya baraza kudukwera, none nawe uri mu Kinga bikoma. tugenda abigezayo sinagagaye. Ariko ntituvuganye ku kantu k'amafaranga y'inkwano? Amafaranga y'inkwano se harago bamaye, ahubwo se Ayo barayaguhaye? baguhaye se? Ego mwana, nta mafaranga bari Ubu si baguha. umukobwa wacu turamutanga nta mafaranga, nta nkwano? Orosha kanzu. Tugomba kubona Habe. inkwano mbere. None se umukobwa iyo yagezeho inkwano ziba zigitanzwe? Orosha. Baramukura ari uko inkwano zibonetse. Wa mugabo we nawe sinzi ukuntu uba uteye. Ariko cece kitari guca, ariko itonde. Komera. Izo nkwano ni Ceceka. ngombwa. Izo nkwano ni ngombwa. Komera. Yego, ndungutse muri kumwe mume. Yego, komera, ariko itonde. Gahunda rero yaramvunnye. Inkwano nose nje nibazije, nta nkwano muraduha. Kobwa w'inzobe gutya koko yagendera ubuntu. Nta kibazo, inkwano bambwiye ko barazima. Ese ubundi papa, kurumva muri guhamagara umugabo wanjye mubaza amafaranga, muri kuncuruza, njye ndishakira umugabo. Mama, kuki utamubwira? Ntabwo ari ukugucuruza Njye mwana nshaka wanjye, ni umugabo. agashimwe. Oya. Ni agashimwe yuko nakureze. None se uragira ngo ugendere aho? Oya mama, Oya, izo nkwano batwaza ni akazana na ngombwa. nyuma. Izo nkwano ni ngombwa. Oya, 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 mwana wawe ubu mwabaye muti mwagiye Oya, mureka mama. mwagiye mwubahisha ababyeyi. Twazakazana na nyuma twamaze Ariko kurwara. witinda mu bintu, Ariko kuki ushaka kuzanyobora mu rugo rwanjye? Tubireke se? Ibyo bireke, ahubwo se ikayi niba nayo Inkwano tubiceceke. ikayi imeruka nyibika ngo barampe inkwano. Rebamo, rebamo. Kingaho tugende, haguruka sha. Tumujyane. Bati kinga mu mujyane, ndi kukubwira ngo amasaha agageze, kinga vuba tugende, haguruka sha. Tugende. Mwana wanjye, haguruka bagutwara. Genda, ariko uri kuririmba ngo araberewe, tugende sha. Baratubeshya ntibazakugarura. Barakujanye, barakujanye sha, barakujanye sha, bakunubunure. Ubukwe cyo cyo muri gitari. Icyo gira nka gira. Nta nubwo nabirenza aha ngaha amazi. Aka gakweta ko nako kugaterera. Nta muntu uri buyambare wa mukaritasi, ibintu nk'ibi ngibi ubu bijyanye ma. Mba nyine mba mubaza se ibintu bijyanye no kunywa bakubwiye. Nuzi ko turi gutegura ameza, njye amakuru yabyo ndabizi. Bivuze ngo ntabwo tujya se n'itara. Oya, byo gutaha byo twaje mani mu nyuza mwana, reka tubafashe noneho natwe bazadufasha mani mu bukwe. Okay, nyarukuzane ya manu za makariso yazana hano tujye. Sawa nawe. Muhungu wa Amanya data. We gasore, bite? Sawa. Ashize urarongoye pe. Ubu witeguye. Umva abasaza, abasaza mbabarira, muracyari mu biki? Kuko abageni baraje, abageni baraje. Akwereka kirere turi protocol cyangwa umuhungu wanjye aze gusebereza. Byarangiye, abageni baraje, bageze hafi, bageze hafi byo muri. Umuhungu wa tujye kureba umukobwa aza kuza kuduhana ngo twakerewe. Cyawowe cyatumye kimani mani va mu bintu kimwe wa mukaritasi. Icara, icara, icara. Wabuze guhanagura intebe ngandebe. Ariko nyamuneka Wowe icara. Izi ntebe ni iz'umugeni ari bwicaremo. Protocol umuntu icare mani. se weho. Umuhungu wa izi ntebe ni iz'umugeni ari bwicaremo, kuko mbona abahungu bawe batanu. Umva bro, umva, umva musaza. Shava mu by'amagambo mani, ni wowe wakira umugeni cyangwa afite umuntu umwita mwana? Mvugane nabo gato ku kintu kijyanye Mugiye kuvugana ibiki? Iki? n'ibiryo. Ariko se ku kijyanye n'ibiryo wabisobanuye, wababwiye bari? Birahari, wewe tuza mwana, bubu mugira inda nini, ibiryo birahari. Nkubwira se, ubundi kera hari utuntu baza kunkorera, unkorera, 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 uzongera kutudoresha. Oya, nta, mureka agende, azadukora mu rugo Ariko rwe. ivumbi ritaratinya n'umuntu. Genda rero, tuzadukora mu rugo rwawe. Impundu uko zitari kuvuga, we ubukwe babukoreye hepfo. Manuka sha, araberewe, manuka. Oya, nibagutware mwana wanjye. Dore nk'abo bantu. Mujyane sha, mujyane, mujyane, mujyane. Ukomeze, uramutanze, komera cyane muze. Ese uramutanze. Ndetse bigenda bite? Kamera cyane muzehe. Uramutanze. Urabo. Kamera cyane. Wari urahari. Anda, anda muzehe. Wabera urarongoye, ubu ni bwo wabaye umugabo, naho ubundi witwa ngo ndiye byo kurya gusa nta kintu umariye, ubu ugiye kugira icyo umara rero. Cyangwa uwo mukaza. Waba ukiteze urengera hagati y'abageni wowe. Twari karimo nekanika. Araje, araje. Komeza shaka. Ndashaka komeza indirimbo wakigogi. Ariko yatwibaga. Muzehe. Yatwibaga. Mube muretse mbabaze kumara mwazanye akavuyo hano ninde wabazanya? Twebwe turabatahira muzehe, nitwe babwiye. Ntabwo nitwe batumiye ngo tubayobore, tubagira tubahereza n'icyo kunywa na za mubimba. Muzehe ntabyamubimba nitwe batahira bavuze. Ariko uragira wowe ugire wicare tugire tubahe akantu ko kugira. Nawe gira. Abasha reka nkubwire umuntu ubu bukwe umuntu wabazanyemo niwe wabyishe. Oya muzehe ariko byapfuye kare. Byicare mbwira. Cyare muzehe. Natwe twicare. Mwicare. Mugire. Murakoze rero abashyitsi bahire kubakira mu rugo rwacu urumva. Hanyuma rero ubu dore mutuzaniye n'umugeni mwiza rwose w'igitonore, turamushimye. Ubu umuhungu wanjye uyu munsi arahinduka umugabo, ntabwo yongera guhinduka umusore. Yari yarambanye umusore yaranze kurongora, ariko uyu munsi araba umugabo noneho. Yego rero ni karibu muze hano murisanga, ni mu rugo rwacu rwose, murye munywe munezerwe, turabakiriye mu yandi magambo rwose. Murakoze rero, reka twakire umushyitsi mukuru waje abayoboye kugira ngo atugezeho ijambo riduteranyirije hano ryatumye muza mutugana. Turakwakiriye. Turamwakiriye rwose. So ikibazo cy'inzara se ukeneye kurya hano. Aha bashiki bahire bene data dufatanyije umurimo, tugiye gutangira igikorwa kizima. Tugiye gutangira igikorwa kizima cyo kwakira amaka turagakira. Nk'uko rero mwicaye hano ndagira ngo mumfashe n'amashi menshi y'urufaya tuhuza aba bantu. Mwakwakira nta kibazo rero, tugatangira umurimo wo kurya. Tubakira za ibyo mwigeze muduteguza cyangwa mwaje mubyitwaje? Ibyo kubyihorera n'ubundi hagiye nakenera kujya, ahubwo ubwo mwazana icyo kimasa nta kibazo tugacakira. Ikimasa rwose umuntu yishima aho yishyikira. Dufite ihene nziza y'amabuno ibyara bane ikwiranye n'uyu mukobwa wawe. Ihene nyahene nziza ifite amabuno n'ibibwana by'amabuno. Mushatse kuvuga ko muraduha inka mukaduha n'ihene? Ihene yacu ariko nta naho itaniye n'inka, ifite amabuno araruta y'ikimasa. Mada tugende. Ihene yacu ushatse kuvuga ko yanze uyu mukobwa rwose. Ariko ashaka kujyana umukobwa. Reka dore iyo hene. Turimo turagura. Washaka ihene yawe utayizana hano nkaguha nyoko. Tugende sha. Ihene irabaye. Zana uwo mugeni tumujyane. Muzehe ihene yanjye irayanze. Mfite abuzukuru bake bazamwirongorera. Uzamwirongorera? Wafashe ihene. Umugabo wanjye ni mwiza, umugore wanjye. Rekura umwana wanjye. Uramukunda ibyo byo ndabizi. Inkwano. Uyu mukobwa usa gutya niwe gukobwa ihene. None bagiye kuzana ihene, nje nakubwiye ngo nkeneye ihene. Ariko ihene ariko nta kibazo. None se ubu ko wanze kumutwara? Akoze wowe uri n'imbamba. None ko zamutwarira ubuntu. Umwana wanjye ndabona wamwicisha. Ndabona mbizi ko zamutwarira ubuntu. Mbona afite umugabo mwiza. Reka umuhungu wanjye zamurongorera umuntu wanze ihene. Umwana wanjye ndamusubiza ku gasozi k'agasharu nyuma tuvugirize inzara. Wazamwicisha inzara. Ntagazishwa n'inzara. Iwacu nta biryo by'abantu. Dutaye muze. Urabyanga mubwiye nguki. Urabyanga zamutwarira ubuntu. Wabaye witonze bakakuzanira ziriya nkwana. Waretse bakaguha ihene. Waretse bakaguha iriya nkwana. Urandebera igisupusu ashyabwo wari wamubonye. Ariko n'ihene yacu ni igisupusupu. N'ihene yacu ni nziza. Urashaka kujyana umukobwa wanjye nta n'amafaranga umpaye. Ibyo ngibyo wabikura hese? Uri mukobwa nawe. Acha wana wewe sha. Ndamukunda muzehe. Uvuze ngo iki? Ndamukunda mukobwa. Bari hano. Rekuzwa. Uvuze ngo iki? Rekuzwa. Muje murakora mukigi nakoreka. Mushaka amafaranga. Urumva sha mwanyumvira madamu. Gesa asha tugende. Tugende. Uramutwaye. Uramujyanye wa gisaza waje muri garama. Mwiyame mwihanangirize. Nzongera no kukubona mu bwatsi bwanjye nzaguha nyoko. Uva wa gisaza kuri garambe. Untwariye umugore n'inda yawe nini imeze nk'umwobo w'umurera abana. Umva nkubwire rero. Ntabwo bizashoboka, n'ubundi uwo mukobwa nzamutwara. Urabeshyera gusa, uyu munsi n'ubundi ndagaruka mutwara. Wanze inkwano zanjye, ndamutwarira ubuntu, nushaka umugarura. Umva nkubwire nkwihanangiriza ba gicucu utaja wumva uri kubyumva. Ahubwo reka nkubwire, nyoko natama amafaranga ganje ndaza nguhe nyoko. Uyu ni umukobwa ngo uramujyanye, ariko urabeshya, niwe wandi ndamutwara. Wanze inkwano, ndaza kuza kumureba n'ubundi mujyane, kandi ntuzagaruke iwanjye, ntuzanakandagira, ntuzanasure. Utazongera no kunyibabishaho ubusa, nta mafaranga. Ariko sha ubundi wamanuka ngakoreka nkagufata mu gakanu. Muze, ngaho, renga Wowe aho. nagufata Renga aho ngaho, muze. wowe nagufata. Renga aho ngaho, muze. Cucuma. Muze, renga aho ngaho. Renga aho ngaho, Yagufata mu kazosi nkwice. Urashaka Nkwice njyewe. urashaka tugana. Yewe nkwice. Nkwice. Ndakubaha ntunyubahe. Nje mwice ubibone. Mwice ubibone. Ushaje kugira ngo wacu. Nje nagufata nkaguhinahina. Muze, nakumva mubwire. Nakubaha ariko igihe ako gasuzuguro kawe ndakarambiwe. Mureke rwose, ni abagabo, ni abagabo. Uzi ko nagufata. Usa nawe nta kinyabupfura agira, ararwana n'abakobwa, ararwana n'abakobwa kubera iki? Usige nawe. Papa. Uzaba n'abanjirije. Mureke, mureke. Wowe nagufata nkaguhinahina. Mureke, mureke. Muze, nakubashye. Vuga ijambo rimwe. Nta jambo rindi usibye kuba nagusubiza. Ajya gukenyura. Gusuzuguza. Papa, vayo. Vayo.